Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. bakunze radiyo inkingi ndabasuhuje kuri uyu mugoroba wo kuwa gatandatu ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu mu 2020. ndi kumwe n'umugabo witwa Eugene Nsanzimana. Eugene Nsanzimana rero akaba hari mu Bubiligi. Eugene Nsanzimana wiriwe? Wiriwe nyakubahwa Gaspard. Eugene Nsanzimana, mbere ko mvuga inyito y'iki kiganiro wakwibwira batwumva? Okay, murakoze Gaspard. Nitwa Nsanzimana Eugene, nkaba ndi umunyarwanda uba mu buhungiro nk'abandi bose. Nkaba naravuye mu Rwanda muri 2017. nkaba nari ndi umuyobozi ku rwego rw'akagari. Kuva mu Rwanda rero kugera inanga nasanze abandi bantu nabo basa nk'abatangije urugamba rwo kureba uburyo abantu barushaho kubana neza no kurushaho cyane cyane kwikiza ingoma y'igitugu. Ubwo rero mu kugera n'ahangaha yenda sindi bubitindeho cyane, ariko ubu ngubu mbarizwa mu rubyiruko rwitwa Busamihigo. Twavutse nyuma y'urupfu rwa Kizito Mihigo, bigaragara ko yapfuye nawe yishwe na leta, kandi nawe ari kuri urwo rugamba ruharanira ukuri cyane cyane ubumwe n'ubwiyunge. Urubyiruko rero nta kindi tugamije uretse gutera mu kirenge muke tukabasha kubaka igihugu gifite ejo hazaza, ndetse dusigasira n'umurage wiwe cyane cyane ku bumwe n'ubwiyunge nyabwo bw'abanyarwanda. Murakoze. Urakoze Eugene, ariko naguhamagaye kubera ko muri iki gihe cya coronavirus nakomeje kumva mu Rwanda bavuga ngo abatwara sibo ngo bagize batya, ngo isibo yagize iki, ariko nkavuga ni ivyo bintu ngewe n'ubwa mbere nari mbyumvise. Wewe Eugene uvuye mu Rwanda vuba, niyo mpamvu naguhamagaye. Ikintu cyitwa abatwara sibo ni urwego rumeze rute ko numva rushya ruhatsiki, kuko numvise rufite uburemere kurusha hari badasu? Urakoze nyakubahwa Gaspard. Nibyo koko ibyo bintu kubyiyumvisha, ushaka kumva isibo ukabaza ni igiki, ariko isibo nayisobanura ku buryo bubiri. Urebye ni nk'inkota ifite ubugi ahantu habiri. Ubundi urebye mu gihugu muri za 2014 na 2015 hari ikibazo cy'uko abayobozi b'utugari, urabizi abayobozi b'utugari, abayobozi b'imidugudu barekaramaga uburenganzira bwabo, harimo ubwo kuba bahembwa amafaranga makeya kandi bafite akazi kenshi. Abakuru b'imidugudu nta kintu babona, nabo bifuza ko nibura bazajya bagira ikintu bareberwa. Isibo rero yari nk'igisubizo kije gusubiza ibyo bibazo bibazaga, ariko ari nka alternative yo kugira ngo niba ufite icyo urekarama ureke kukirekarama, ahubwo bakwereke yuko hari undi ubishoboye kukurusha. Niba hari ikibazo ubuyobozi nibyo wita kurekarama. Icyo abo bayobozi barekaramaga wari umushahara, bagaragaza ko bafite akazi kenshi. Ubwo rero baza gushyiraho icyo kintu cy'isibo mu rwego rwo kugira ngo babereke ko hari abandi bashobora gukora akazi nk'ako bakoraga, mbese barekeraho gukomeza kugira ikintu basaba. Ngira ngo uzi ko mu byo basabaga za moto, bagasaba amakompiyuta, ariko biza kurangira babahaye nica n'ikize bakahabwa za telefoni. Ibyo urabizi ntabwo ndi bubitindeho. Isibo rero iri mu aho nakwita ni nk'ibaba rya National Itorero Commission, aho batoza umuturage bakamwinjizamo icengezamatwara rya FPR Inkotanyi. Ni mu bwo buryo ndi busobanure ku buryo bubiri. Ari icengezamatwara risanzwe ry'abaturage bisanzwe, ariko rero ku buryo bwa kabiri bikaba bikoze mu buryo bwa gisirikare. Nkomeje rero mu by'ukuri urebye ukuntu ibyo bintu bimeze, habayeho gutoza abayobozi b'utugari. Abayobozi b'utugari nibwo bavagayo babita ba Rushingwangerero. Hatozwa ba SEDO, habaho itorero ry'abasedo, habaho itorero rya buri muyobozi urebye urwego abashinzwe iterambere ku rwego rw'akagari.
ni umukozi nawe wo gukorera ku rwego rw'akagari witwa umusedo. babita ba sedo, ni impine bashyiraho, niko babita. Hanyuma rero ubwo no ku mirenge baratozwaga, bakabaho itorero ry'abakozi bashinzwe ubuhinzi, abakozi bashinzwe veterineri nabo bakagira itorero abaveterineri, ubwo n'ubuvuzi bw'amatungo. Hakabaho gutoza abaganga, bagatoza abayobozi b'ibigo bya leta, tuvuge ngenda nk'amavuriro, bakabajyana, mbese bakagenda bajyana buri gikundi kikavayo bagihaye n'izina ry'ubutore. Ni muri urwo rwego rero abo bigeze ku rwego rw'utugari, abo bayobozi b'utugari bavuye bitwa ba rushingwangerero. Kuba rushingwangerero nta kindi, urumvamo ijambo bita ingerero nyine. Ubundi urugero tuzi ko ari abantu bari ku rugamba cyangwa se bari ibyo twita ku ikotaniro, aho abantu barwanira, cyangwa se gushingwa intuza, ibyo twita borders, imipaka y'igihugu. Kwitwa rero ba rushingwangerero no kuvuga ngo ni abantu basa nk'abari mu ntambara. Sinzi niba urimo kubyumva neza. Ndakurikira komeza kuko ndumva ndabyumva. Ubwo rero ni ukuvuga ngo bamaze gutozwa, nta kindi batojwe iryo cengezamatwara, ndetse bavayo banahawe n'impamyabushobozi yo kwitwa abatoza b'intore. Donc abakuru b'utugari nibo batoza b'intore ku rwego rw'akagari. Ni ukuvuga ngo batoza abaturage, nibo batoza b'abaturage. Ubwo rero mu gutoza abaturage kwari ukubatoza iki? Hari ukubatoza ibyo bita ubugororangingo, ariko bijyanye nabyo n'ibya gisirikare. Ukababyutsa mu gitondo, mbere y'uko bajya mu yindi mirimo bakabanza bagashyiraho akarasisi, hakabaho gukora mucaka. Ibyo ngibyo byarangira noneho hakajyaho step yo kubaha briefing nta kindi, ni ukubinjizamo ayo matwara yose ya FPR Inkotanyi. Ariko ndagira ngo tugaruke gatoya aho hantu. Ni ukuvuga ko mu Rwanda hari abo bantu bavuye gutozwa, nabo baraza bagatoza abaturage, bakabaha akarasisi ka buri gitondo cyane. Uvayo ukajya mu midugudu, ni ukuvuga ngo ufata nk'umudugudu yenda ukavuga iki cyumweru cyangwa ibyumweru bibiri, ugafata umudugudu ukajya ubabyutsa buri gitondo, ukababyutsa bagakora mucaka. Barangiza gukora mucaka ni kuriya mugenda mukora ubugororangingo, ni nko kuriya mukora mwirukanka mu gitondo. Ni uburyo bw'ubugororangingo, ariko mugenda mufite n'indirimbo mukaririmba, murangiza urugendo gukora iyo mucaka. Rero biruka mu giturage, mwiruka mu giturage muvuza induru, ngira ngo urabizi kera hakiri interahamwe nizo zibikora. Ubwo rero none se ariko reka ngaruka, ni ukuvuga ko mu giturage si ubwo babyutsa ndi umukecuru n'umusaza, babyutsa umwana w'imyaka 18, babyutsa nde nande kugira ngo bajye muri ako karasisi ka buri gitondo? Ni ukuvuga ngo mu itorero ubabyutsa bose, ariko ni ukuvuga noneho udashoboye urumva ntabwo yajya gukora ubugororangingo kubera ko aba adashoboye, ariko nawe abategerereza aho mwateganyije guhurira, aho uri bubigishirize gukora parade. Parade ni ukuvuga parade ni ugutanganika kwiyereka. Ni iriya myiyereko ya gisirikare, aho abantu baba bagendera kuri konsinye zimwe. Ubwo rero ni ukuvuga ngo iyo ibyo ngibyo birangiye hajyaho icyo bita icengezamatwara. Ndagira ngo nongere ngaruka aho ngaho. Iyo uwo mutoza abyukije abaturage, ni ukuvuga ko n'umwana urajya mu ishuri baramubyutsa, nawe akambere kujya ku ishuri akamanza yakorera imyitozo yo kwiruka aho ngaho. Yenda kugira ngo mbanze ngusobanurire ibyo ngibyo, nimbirangiza ndaza kubigarukaho nkwereke abagize isibo, mbese nkwereke ni bande bagomba kuba bari mu isibo. Ndaza kukwereka ingamba izo bita ingamba, kuko isibo y'ubwayo iciyemo icyo bita ingamba 6. Icyo nicyo ngicyo ugarukaho, noneho uraza kumenya ugomba kuba yatojwe n'indi. Ni ukuvuga ngo rero iyo urangije kubashyiramo iryo cengezamatwara nta yindi, ni ukubereka ko
umwanzi w'igihugu ni umuntu utabona ibintu kimwe na FPR. Ibyo ngibyo byo ugomba kubibigisha kandi ukabigira nk'indirimbo bakabimenya. Ikindi ni ukugenda ubigisha ibyivugo by'ubutore. Hari ibyivugo bimwe bagenda bigisha abaturage, uzasanga bavuga ngo umenye nkumenye. Iyo wigisha umuturage ngo umenye nkumenye, ubure nkubazwe ni ukuneka. Mu by'ukuri ni ukuneka, kuko niba ushaka kuwumenya ni ukuri mu kuneka. Nanjye ninkumenya ndakuneka. Ubwo rero nimara kukumenya ndagira naho ntanga raporo. Ibyo rero iyo birangiye umaze kwibanda ku mudugudu nk'ibyumweru nka 2, ubacamo noneho ibyo bita ayo masibo rero. Ushingiye ku ngo ziri mu mudugudu, isibo ibigizwe hagati y'ingo nka 15 na 20, ukava ati zigiye zegeranye, mbese nk'uko kera habaga ibyo bita nyumba 10. Iyo birangije rero mu midugudu mitoya usanga hagaragaramo nk'amasibo 2. Ayo masibo nayo agenda harimo ibyo bita ingamba. Ugafata nk'abana bake, abana batoya kugeza ku myaka 5 baba bari mu ngamba yitwa ibirezi. Ku myaka 6 kugeza kuri 12 bayita ingamba y'imbuto, naho ku myaka 13 kugeza 18 bayita ingamba y'indirira, hagati ya 19 kugeza kuri 35 bayita ingamba y'indahangarwa, naho 36-35 ni ingobokarugamba, 55 kuzamura babita ngo ni inararibonye. Ubwo rero ibyo byiciro iyo umaze kubikatamo abayobozi ba buri cyiciro, icyiciro kigira umuyobozi babyita ngo ni intebe. Ubwo rero wabirangiza isibo rero uburyo iyoborwa n'intore yo ku mukondo, ikayoborwa nanone n'intore yo ku ruhembe rw'iburyo n'urw'ibumoso. ubwo bivuga iki Eugene? ngo ni intuza, ngo ni iki cyo ku mukondo? Intore yo ku mukondo? Intore yo ku mukondo n'intore yo ku ruhembe rw'iburyo n'urw'ibumoso. Nibyo nakubwiraga bwana Gasipari, ko ibyo bintu biteye nk'ibintu bya gisirikare, aho usanga kampani iciyemo ibyo twita poroto, noneho poroto nayo bakayicamo segishoni, noneho wagera kuri segishoni ugasanga tuvuge yenda ifite umuyobozi ufite icyombo, ugasanga hari ushinzwe logistique, ugasanga hari n'ugenda inyuma, mbese akora kuvertire. Niba muri mu kugenda kuri segishoni, hari uri inyuma agenda bakora kuvertire, hari n'uri imbere abayoboye, hari n'ufite icyombo ushinzwe information. Ubwo ni ukuvuga ko muri abo batatu rero ugenda imbere ninde? Muri abo batatu nyine niba bavuze ngo intore yo ku mukondo, ni ukuvuga ngo ya masibo waciye muri zangu uhita ubatoramo abayobozi batatu, ugomba guhita ubabonamo. Muri abo batatu mukuru abarinda, ari uwo ku nkondo, ari uwo ku ruhembe rw'iburyo, ari uwo ku ruhembe rw'ibumoso, umukuru muri bo ninde cyangwa bose barangana? Umukuru ni intore yo ku mukondo, uwo niwe mukuru wabo. Agakora iki? Uwo mukuru wabo nyine urumva niwe ushinzwe ibyo bintu byose. Tuvuge nko ku rugamba, urumva nk'umuyobozi uyoboye ingabo, niwe uba ushinzwe byose, niwe utanga komande n'iki, mbese n'ibibaye niwe ubibazwa. Nuko nguko bigiye bikaswemo. Ubwo ni ukuvuga ko mu Rwanda hose ariko bimeze? Mu Rwanda hose niko bigiye bimeze. Amasibo arahora, ayakaswe, arakora, birazwi. Ariko rero nkomeje ngira ngo ninza gukomeza nibwo uri buze kubyumva neza. Ubwo ntabwo ndarasa ku ntego, ndimo ndakwereka uburyo biri organize. Wakwibaza rero ngo ubundi urwo rwego rukora iki? Urwo rwego urebye uburyo rugiye rukora, rwakagombye, urebye uburyo rwagiye rushinzwe, mbese n'ibyo bavuga ngo rugiye kwitaho ku ikubitiro, ubundi wasangaga
ari urwego rugiye kwisanga mu bintu by'umuco n'uburere, mu bintu by'umuganura, mu bintu by'ubugororangingo no mu bintu bino bita bya made in Rwanda cyangwa se iby'iwacu, gukoresha ibikoresho by'iwacu. Mbese bwari ubukangurambaga bushingiye kuri ka karimi karyoshye ka FPR Inkotanyi, igaragaza ko hari ibintu hari politike zigenda zuzuzwa mu rwego rw'imiyoborere ku nzego zo hasi. Ubwo rero nsimbutse urwo rwego usanga uburyo rugaragara ahubwo rutaragiye rwita ku ibyo bintu, ahubwo rwarabaye nk'urwego rwa rwivanga. Mbese nk'uko tubizi twese ubuyobozi bwa FPR, iyo uri mu buyobozi cyangwa usanga nta murongo ugenderwaho, usanga uri mu butabera ukagaruka ukisanga uri mu bukungu ukagaruka, mbese usanga ari ibintu biri hirya no hino. Ngiye nkunda kubyita ngo ni inzira ko mbonye. Urwo rwego rero uzasanga rwarahise rujya no mu mutekano, uzajya mu mutekano usange rwagiyemo. Ngira ngo mu rwego rw'umudugudu haba hari umukuru w'umudugudu n'ushinzwe umutekano n'izindi nzego zagiye zitorerwa, ariko uru rwego rero usanga rwaragiye rwivanga, mbese rwaragiye mu bintu ugasanga nibo bari mu bucamanza, nibo bari mu butabera, nibo bari mu kurwanya ibiyobyabwenge, nibo mbese ni nk'ikintu sinzi ukuntu nacyita, ni nk'ikintu kigenda ahantu hose kigenda gisakuma. ni urwego ariko se Eugene ndashaka kubaza, ni urwego rwa leta kuko nka ba daso ndabyibuka hari itegeko ngira ngo rya minisitiri cyangwa rya perezida rishyiraho daso, bariya bunzi b'amahoro ni barabunzi b'amahoro nabo ngira ngo hari itegeko ribashyiraho, bariya abo bantu bitwa abatwara sibo bashyizweho nande? Abantu b'abatwara sibo ari nabwo bagenda bahura bagirana ikibazo na uziko bano bayobozi bo mu nzego z'ibanze ubundi bagenwa n'iyo bita local government, iyi minisiteri ya Minaro, minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Usanga rero aba bantu b'abatwara sibo ntabwo bagaragara muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu, ahubwo ni muri National Itorero Commission. Donc urwo rwego nta hantu ruhagarariye, nta kintu ruhagarariye muri Minaroke, nta ntuza rufite icyo twita ifasi, nta fasi rufite. Urwego ruri mu cyuka rushingiye ku ngo n'iki, rwakagombye kuba ruri mu muco nk'uko nahoze mbikubwira, ruri mu burere, ruri mu bintu nk'ibyo, ariko ntirujye kwivanga mu mutekano, ntirujye kwivanga muri ibyo bintu by'ubutabera n'iki byose. Ibyo ngibyo usanga ahanini biri muri za Minaroke, kuko Minaroke urebye uburyo isavinga, Minaroke yo usanga isavinga izindi minisiteri zose. Nimvuga ngo isavinga izindi minisiteri zose, uzasanga nk'umuyobozi w'akagari akorera minisiteri y'ubutabera, agakorera iy'umutekano, agakorera minisiteri y'ubuzima. Minisiteri zose usanga zisavinga kandi zose zimwaka raporo akazibahereza. Yewe ntabwo byoroshye. Icyo nshaka kubaza Eugene, hari umukuru w'umudugudu nawe afite abantu b'umutekano, yego, hejuru ye niho hari akagari ngira ngo, hanyuma hejuru y'akagari haba iki? Hejuru y'akagari haba umurenge, hejuru y'umurenge hakaba district. yego. Izo nzego zose kandi noneho rero hagati aho ngaho uretse umudugudu abafite abantu b'umutekano hari ba daso bari aho ngaho nawo mu mudugudu. Ba daso nabo bari aho hafi. Ye twarabobonye kuko bo baragaragara cyane, baba bambaye na ya myenda yabo y'icyatsi. Noneho impande usanga bafite urwego mu rwego rw'akarere, ariko bakaba deployed mu rwego rwa segiteri se cyangwa ibyo nakwita umurenge, bakagenda bajyanye mu giturage, mbese bakagenda bajya mu giturage, ariko usanga urwego rwabo rusa nk'urugarukira ku murenge, ntabwo rugera mu kagari, rugera mu kagari nka mission rugiye gukorayo.
hagati aho ngaho ariko nanone haba hari n'abapolisi bari aho ngaho iyo habaye ikintu n'abapolisi bahamagara ubwo ngubwo. Abapolisi nabo baba bari aho ngaho, ni ukuvuga ngo ni inzego zigiye zivangavanze mu buryo bw'agatogo, aho usanga mbese sinzi uko ngiye kubisobanura neza. Urabizi ko uburyo FPR ikora, uburyo ikora ni uburyo bwo kwangaje buri muntu wese. Baba bashaka kugira ngo bangaje buri muntu wese yiyumvemo ko ari umuyobozi, yiyumvemo ko hari ikintu ahagarariye, ariko ari mu buryo bwo kugira ngo babashe kumwegisipuwata neza. Ni ukuvuga nk'urugero, niba ufashe abo baturage bose ukabemeza uburyo bose ari abayobozi, utagaragara mw'ayo masibo agaragara mu nzego za FPR, agaragara mu nzego z'abagore, agaragara mu nzego z'urubyiruko, agaragara, mbese ni ibintu by'inzego nyinshi cyane zigenda zikora agatogo. Noneho wakwicara ngira ngo hari icyo bita participative method, aho usa nk'uwisanisha n'ikintu kugira ngo ubashe kukimenya neza, cyangwa se kugira ngo wiyumve mu kintu bikangombwa ko wagiparticipemo kugira ngo wumve ko uri inkingi ya mwamba yacyo. Mbese ni ubwo buryo umuturage aza gushiduka yiyumvamo hari umuntu wo muri RPF, nyamara ari uburyo bwo kugira ngo babashe kumwegisipuwata, kuko niba ajya kuvuga ngo mutange umusanzu ahita yibuka ko ari umuyobozi, agahita afata amafaranga akagenda agatanga kugira ngo agaragare neza. Mbese ugasanga kuko buri rugo rwose nta rugo utasangamo umuyobozi nyakubahwa. ariko abo bose yego nta rugo utasangamo umuyobozi, ariko hari rubanda rwa Giseseka, abo bantu bose bavuga ko ari abayobozi benshi, rubanda rwa Giseseka nirwo rwahaguriwe. Nyine rubanda rwa Giseseka nirwo rwafashwe bugwate, rufatwa bugwate rero rwibwira ngo narwo rurimo rurayobora, nyamara ibyo ruri mu kuyobora ntago ruba ruzi aho byateguriwe. Sinzi niba uri mu kubyumva. Ndabyumva, wavuze agatogo ko ari agatogo ariko abantu batwumva benshi ntibakazi, ngira ngo ni FPR uburyo ikoramo igira abacurabwenge. Abo bacurabwenge nibo bacura ibintu byose umuturage yakagombye kuba agenderamo. Yewe nkunda kubyita poubelle mentale, aho bagenda bagakora ibintu by'amaprincipe se cyangwa amatwara runaka, bakaza bakayacengeza mu muturage, bakabigucengezamo ukabikuriramo, mbese bikanakugiraho n'ingaruka y'ejo hazaza, ariko bo bakabikora bumva ko bari mu kurema umunyarwanda nyawe. Ariko uwo munyarwanda nyawe ntago hari uburyo runaka ushobora kumupimamo ngo urebe ko ari umuntu ari umunyarwanda koko wuze cyangwa runaka. Nibyo nakubwiraga yuko mbese ni umunyarwanda ariko made ugendera ku bitekerezo bya FPR. Sinzi niba uri kubyumva. Yewe kugira ngo byumvikane birakomeye. Icyo numvamo nuko umuturage yagowe, ni ukuvuga ko hari abo batwara sibo, hari abo bantu bategeka umudugudu, mu mudugudu haba abandi bashinzwe umutekano, hakaza abadaso, hakaza abapolisi. Bambwiye ko no mu giturage hari abasirikare baba bari ku gasozi. Ibyo nabyo sinzi ubwo uvuye mu Rwanda vuba wenda wabitubwira. Izo nzego zose iyo uzikomatanyije, iyo ziri aho ngaho, ni ukuvuga ngo nta kindi kintu ziba zirimo gukora ni ugukusanya amakuru ajyanywe, amakuru mbese uko igihugu kiriwe se, cyangwa se ni uburyo bwo kuneka amakuru mu gihugu. Bimeze biti, baje runaka biwe bati, ese bimeze biti, ayo makuru bayahana. Ayo makuru agenda azamuka uko inzego zigenda agenda azamuka ajya hejuru. Ni ukuvuga ko buri munsi nka bariya wavuze bo mu masibo, ni ukuvuga ko uriya mutware w'umukondo n'uruhembe rw'iburyo n'uruhembe rw'ibumoso afite nawe buri munsi atanga amakuru yahaye nawe akayatanga, bikagenda bizamuka. Buri munsi atanga amakuru, kuko niba baramutse baje bagasanga hari nka insida yabaye n'izo ngo 20 uyobora utayizi, icyo gihe karakubona. Ni ukuvuga ngo ugomba kuba uri aho hafi ucungisha amaso umenya ibiri mu kubera aho ngaho, kwa runaka bariye iki. Ni uko nguko ugomba guhora uhanze amaso ureba. Niba bavuze ngo mujye mu muganda, ugomba kumenya se za ngo 20 zaje. Mbese ni uburyo bwo kugupurasa munsi y'igitsure cya runaka, akaba ari wo kwiyoborera FPR yigaramiye. Mbese ni uburyo ikoresha kugira abaturage bo ubwabo
bashiduke barimo kwiyobora ariko yo yigaramiye yibereye aho ngaho irimo kwirira ibyiza by'igihugu hejuru aho ngaho za ruswa zicicikana igihugu begisipurata uko bashaka noneho umuturage we ari hehe mugenzi we amuhagaze ku gakanu. ariko se mbwira hari ikintu kamemu ntari kumva mu giturage umbwiye ko abo umutware w'umukondo uba ufite ingo 10 hafi cyangwa zingahe aragenda akabyutsa mu gitondo bakakora kamucaka no kuvuga iyo myitozo ngororamubiri ariko nibutse ko buri munsi abaturage bagomba kurara irondo vuga ko umuturage warayijoro agenda hanze arayirondo ese iyo mucaka yizamo no kuvuga ko yavuye mu irondo mu masaha 10 mu gitondo bamushyira muri iyo myitozo. Izo za mucaka ziba mu gihe cyo gutoza nkuko nakubwiye bifata nk'ibyumweru 2 iyo umuyobozi w'akagari yagiye gutoza umudugudu babikora nko mu byumweru 2 bikaba birarangiye ariko mu nzego usigamo mu isibo haba harimo umuyobozi uhagarariye n'ubundi bwa bugororangingo agakomeza kubukoresha rero ni ukuvuga ngo hari aho bashobora kuba bakomeza bakabukora hari n'aho bigenda bigahagarara kuko ibintu bya FPR hari igihe baza mu gitondo bagashiduka babishyiraho ariko hamwe bigafunkisiona ahandi ntibikore ariko abo bayobozi baba barimo. Mbwira biriya by'irondo nibyo nakubwiraga ariko umuturage iyo arayijoro akagenda aragenda nijoro mu gitondo ajya guhinga te bigenda bitebuje. No kuvuga ngo mu Rwanda uburyo amarondo akorwamo ari amarondo banyabita ngo nta kinyamwuga ariko sinzi icyo bashingiraho. No mbese usanga nubwo igihugu gifite abapolisi kikagira abasirikare kikagira iki usanga umuturage ari we wirwanaho kugira ngo ashaka umutekano ugasanga ari amafaranga yerwa atanga noneho bakareba urubyiruko se cyangwa abandi bantu babuze icyo bakora mu iyo midugudu bakaba aribo bakora irondo mu mijyi bakora irondo rya nijoro bagakora n'iryo ku manywa ni abantu birwa bagenda bagenzura hirya aho hino ariko ahanini igitangaje nuko usanga abo bitwa ahubwo ngo biriwe irondo ugasanga iyo bagiye bangaja bya bisambo kubera ko nta mushahara bafite. Umushahara ni ukugenda bajya buri rugo bakavuga ati ni nk'amafaranga yenda nka 500 cyangwa 1000 ngira ngo ahenshi bagenda batanga 1000 200 bingahe mu mujyi wanze bigera no muri 5 noneho ayo mafaranga bakayakusanyiriza hamwe noneho babandi barayirondo bakabahemba. ngo nugukotiza ku mutekano nuko uko bagenda babikora ariko noneho nko mu midugudu yo mu cyaro aho abaturage bakennye batagira amafaranga imidugudu niyo igena abaturage nibura umwe muri buri rugo akarara mu cyumweru bakaba bati yenda uyu munsi hararara runaka na runaka na runaka ejo hazarara runaka na runaka na runaka bakaba bazi iminsi yo kuraraho noneho iyo minsi bakarara hashira icyumweru akazongera akarara usanga umuntu arara nk'irondo rimwe mu cyumweru se cyangwa 2 mu cyumweru nuko nguko bagenda biyaranje ariko mu giturage nta buryo bwo kurara irondo bwo kurarira abaturage bushyizweho cyangwa umutekano w'igihugu abo basirikare n'iki byose ntago nzahano baba. None se uje ndagira ngo mubaze urwego rw'abatwara sibo nirwo twatangiriyeho no kuvuga ko wambwiye uti rufite barukoze ku buryo rukora nk'ibintu bya gisirikare. Ese mu Rwanda ibyo bintu byose ko bashaka kubigira gisirikare ikibazo bafite ni ikihe kugira ngo ikintu cy'umutekano base naho ibintu byose babigira umutekano kuko ibyumvise niko bimeze arabo batwara sibo arabo badaso hari n'abashinzwe umutekano wambwiye mu mudugudu abashinzwe umutekano mu rwego rw'akagari hari ushinzwe umutekano abapolisi bari hafi aho abasirikare bari hafi aho. Ese ikibazo bafite mu Rwanda ni ikihe kugira ngo ibintu byose bibe umutekano? Nuko vuga ngo iyo urebye ibyo bintu uburyo bagenda bikora gisirikare ni uburyo bwo gukora ibintu ariko ukabikora utabanje kubitekerezaho cyane niba uri mu kubyumva nuvuga ngo baraza bagafata ikintu bakagishyira aho ngaho noneho bakagutoza bakakwigisha yenda bakakubwira bati mpore niga nyishaka ibisubizo kugira ngo bakumvishe kutagomba nta kintu ugomba kubaka muri makeya wowe mu bwawe ugomba kubyishakamo kandi ukabibona. Ni ukuvuga ngo rero
ubwo buryo ni ukugira ngo batabasha gutekereza kuko bazi ko abaturage bafashwe bugwate. Mbese uko ingoma ikubiswe mu Rwanda, uko ingoma ikubiswe niko ibyina, umuturage abyina iyo ubuyobozi, niba ubuyobozi buteye imbyino umuturage agomba kuyijyamo akayibyina, ntabwo afite uburenganzira bwo kujya ku ruhande cyangwa kubusanya. Cyangwa ni muri mu kubyumva. Niyo mpamvu rero ibintu byose usanga bagerageza kubikora gisirikare, noneho mwaho ukavuyo kose bakabasha kubona amakuru ahagije, bakabasha kubona n'ubuhe rugo ruri mu gutera imbere, mwe mukibwira yuko batwaye data z'uko urugo rwateye imbere, ariko iyo bamaze kubibona ko hari abantu bari mu gutera imbere hirya no hino kandi icyo kintu batagishaka, bakabona ko niba bari mu gutera imbere bazageza bakagera ku rwego rwo gutangira kwitekereza, bagaruka baje kubisenya. Ariko Eugene, izo nzego zose navuze ni inzego zigenda zikandamiza abaturage. Ako karengane k'abaturage ka Eugene wambwiye ko wabaye umuyobozi mu rwego rw'akagari, umuturage ako karengane warakabonye, watubwiraho bike? Nibyo, izi nzego zose urebye uburyo zigiye zubakitse mu rwego rwo kugira ngo akarengane gakunde se cyangwa wagira ngo niwo umusaruro ahari izo nzego zose ziba zitezweho. Ngira ngo akarengane kagaragara, hari akarengane gasanzwe gakorewe ku mubiri cyangwa se ibyo nakwita physical violence, usanga aho abayobozi bagenda bagakubita, igitifu agakubita, umukuru w'umudugudu agakubita, mu isibo muri za ngwe icumu umuyobozi w'isibo agira agakubita, mbese ugasanga solution yo gukemura ibibazo ni ugukubita. Ikindi kintu kigaragara, nta burenganzira bwo kuba wabasha kuvuga icyo utekereza. Ugomba kuvuga icyo utekereza ariko kijyanye n'umurongo wa FPR, nujya ku ruhande zirakurya. Ikindi ni ugukandamizwa no kuburabuzwa, aribyo nakubwiye ngo ibintu byose bikorwa gisirikare, uva muri kimwe ujya mu kindi, uva muri kimwe ujya mu kindi, mbese ntabwo ubona umwanya wo gutekerezwa, ubaho nyine nk'uwakandamijwe. Ikindi usanga izo nzego zishinzwe mu buryo kandi nanone usanga ari mu buryo bwo kugira ngo babone uko babona imisanzu itubutse mu baturage. Urebye kugira ngo ubone serivisi ushobora kujya nko kumutwara sibo kugira ngo ukemurire ikibazo, akabanza akakubaza ngo ese watanze umusanzu wa FPR. Ibyo bintu rero ugasanga mu miyoborere myiza hari ibyo biba birimo kwangiza. Numvise na Ngarambe mu kiganiro mu gitabo cya Kizito Mihigo, ngira ngo niho biri, amubaza ngo mbese wararahiye. Abantu bose mbese baravuga bati utari muri FPR ntabwo ari kumwe natwe n'umwanzi. Ni ukuvuga ngo ari umuntu wavuze ngo utari muri FPR niyo wahinga urusenda ntibumera. Cyangwa niba uri mu kubyumva neza? Ndabyumva. Utari muri FPR nuhinga n'urusenda ntabwo rumera. Bafite n'uburenganzira bwo kubuza imvura ku kwawe, ntabwo yahagwa babishoboye. Ubwo rero ni ukuvuga ngo usanga rero hari na violence nanone ikurikira uburyo gahunda zishyirwa mu bikorwa, ugasanga nk'abantu batatanze za mitiweli batagize gute barakubitwa. Ibyo nabyo ni ibintu biriho. Ikindi nakwita nanone nka violence, mbese ikiboko cyaragarutse nka kimwe cya kera. Cyaragarutse rwose, ni ibintu bigaragara. Ikindi nakwita nka violence intellectuelle se cyangwa se uburyo ureba ibintu by'amashuri hariya mu Rwanda bigiye bimeze, usanga nabyo bari abayobozi babigiramo uruhare, kuko ntago ibyo bintu biri aho ngaho ariko ntago bashobora kujya hariya ngo hagire uwidemarika avuge ati ibintu biri mu gukorwa ntago ari byo. Usanga rero abana uburyo bajya ku ishuri ibyo bigishwa ni ibiki, hari n'iki bigishwa iki. Ibyo rero nabyo nsanga ari uburyo bwo kubangamira abaturage. Ubwo rero iyo tugeze mu buhinzi usanga naho harimo akarengane kandi gakozwe n'abayobozi. Ibyo urabizi, usanga nk'ubuhinzi ahubwo aho kuba ubuhinzi bugamije umusaruro ari ubuhinzi bugamije kugurisha ifumbire. Donc bakakugurisha ifumbire iyo ukeneye n'iyo udakeneye, wakweza utakweza ugomba kuza kugura ifumbire, ukagura ifumbire nk'aho urimo kwigura. Kandi abo bantu bacuruza amafumbire ni amasosiyete ya FPR. Ni amasosiyete ya FPR. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba wifitiye ifumbire yawe y'imborera, bakaza bavuga ati no, iyo fumbire yawe y'imborera niho uyifite wamaze, ariko ugomba gufata, bakakugenera n'ibiro ugomba gufata kugira ngo bigende bishira. Baba bafite izo binjije
bati twinjije amafumbire angana gutya kugira ngo ashire turanyuza mwizi nzego, bakaza bagahita bafata nk'uwo muyobozi w'isibo bati turashaka yuko ingo zawe zifata aya mafumbire, ingo zawe nizidafata amafumbire wowe ubwawe urabyishyura cyangwa se urabibazwa. Urumva ugasanga rero aho naho haba harimo ikintu cya violence. No kuvuga ngo rero usanga harimo icyo kintu cya violence no gukora ibintu byose utabanje gutekereza. Mbese muri make ntugomba gutekereza, ahubwo baragutekerereza wowe ugashyira mu bikorwa, ariko bakakwexploita bakagukoresha icyo bashatse. Njya mbigiranya, urabona nyakubahwa Gasipari nk'ubworozi bw'inkoko. Buriya ubworozi bw'inkoko hari uburyo uvuga ati hari ibiryo minimum runaka ngomba kuziha kugira ngo ntahomba, ariko nkagira n'umusaruro maximum runaka ngomba kuzikuramo zapfa zakira. Nubwo rero abaturage nabo bameze nk'ikiraro cy'inkoko, mu gitondo baza batoramo igi kandi bashyizemo ibiryo bikeya. Ibyo rero usanga nta hantu bitandukaniye na bya bindi bajya bavuga ngo u Rwanda nta peteroli rufite, ngo ahubwo ngo peteroli y'u Rwanda ngo ni abaturage babo. Muri make icyo nicyo gisobanuro ntabwo. Yewe ntabwo byoroshye. Eugene, ngira ngo urakoze icyo kintu cy'abatwara sibo, ngira ngo nari nakubwiye ko ntari numvise ibyo ari byo, ariko ngira ngo hari icyo dusobanuriye kandi n'abadukurikiye hari icyo basobanukiwemo. Eugene rero urakoze. Ubwo hari n'ikindi kintu nzongera ngo uhamagare, kuko ndumva ibintu byo mu Rwanda biteye ubwoba, ahubwo ngewe binteye ubwoba, kuko ntabwo nari nzi ko mu giturage hari ibyo bintu byose. Urakoze rero Eugene Nsanzimana. Nibutse ko bari badukurikiye ko Eugene Nsanzimana yavuye mu Rwanda ejo bundi mu 2017, akaba ariyo mpamvu yadusobanuriraga nyine mu giturage ko ibintu biteye. Ngaho rero Nsanzimana uramuke. Murakoze nyakubahwa Gasipari, uramuke ugira amahoro.